Yes, reka nongere ngushimire kandi nguhe ikaze uwe wamaze gukanda subscribe kuri YouTube channel ndetse nawe dukurikira mu bundi buryo ariko ukaba ukunda inkuru ndetse n'amakuru Kigali News igenda ikugezaho ni iby'agaciro cyane. Kibutse ko rero Kigali News niyo YouTube channel igenda ikugezaho amakuru y'imyidagaduro aba ari kugenda avugwa mu Rwanda ndetse no mu Burundi. Ngira ngo rero mwatangiye kugenda mubibona ku mashusho ni Neme Platini wamenyekanye nka Platini P mu itsinda rya Dream Boys. Ni umuhanzi uri mu bakunzwe cyane mu Rwanda muri iyi minsi, wamenyekaniye biturutse ku itsinda rya Dream Boy. Nubwo rero ryaje gusenyuka, kuri ubu rero yamaze gukora ubukwe, yasezeranye imbere y'amategeko n'umukunzi we Olivia Ingabire. Nibyo tugiye kugarukaho, tugiye kugaruka kuri byinshi ku bukwe bwe, tugaruke kuri byinshi byagiye bivugwa nyuma yo gukora ubukwe. Abamwe bakavuga ko yaba nawe agiye kwerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyuma yo gukora ubukwe. Tugiye kugaruka rero turebe ukuri kose, turebe nuko ubundi ubukwe bwagenze. Kaze rero ku cyo burambuye hari kugica munsi rero cyo kuri uyu wa gatandatu ku itariki ya gatandatu z'ukwezi kwa gatatu mwaka 2021 nibwo kumbuka nkoranyambaga zitandukanye hasakaye amafoto ya Platini P n'umukunzi we witwa Olivier Ingabire, aho basezeraniye imbere y'amategeko mu muhango wabereye mu murenge wa Remera mu mujyi wa Kigali. Ni biro rero byari bibereye ijisho, ni biro byabaye hubahirijwe amabwiriza yo kwirinda COVID-19 ndetse ni biro byabaye mu ibanga, dore ko abantu benshi babimenye ari uko amafoto yabo ari gucicikana ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Ngira ngo rero muragenza mubibona, murabona ko ni ubukwe bwabaye hawubahirijwe amategeko ndetse n'amabwiriza yo kwirinda COVID-19 ndetse n'ibirori byari bibereye ijisho. Murabona ko rero producer Ishimwe Crema wo muri Kina Music ndetse akaba ari naho Platina barizwa niwe wari pare w'uyu muhanzi ukunzwe mu Rwanda ndetse akaba afite indirimbo ikunzwe cyane Attention Veronica nta birenze yakoranye na Knowless Butera ndetse n'izindi zigiye zitandukanye. Gusezerana rero kwa Platini P na Olivia byatunguye benshi cyane, dore ko inkuru y'urukundo cyangwa se nta nkuru n'imwe y'urukundo yaherukwa kuvugwa k'uyu muhanzi Platini ndetse no mu itangazamakuru. Inkuru ye yaherukagamo ni yuko yigeze gukundana na Diane, gusa nyuma yo gutandukana n'uyu mukobwa nta wundi mukobwa yongeye kugaragaza ko akundana nawe. Ku rundi ruhande rero ariko ni inkuru yashimishije benshi by'umwihariko abakunzi b'uyu muhanzi n'abakunzi b'umuziki nyarwanda batandukanye barimo n'umuhanzi Butera Knowless wanditse kuri Instagram ko yishimiye cyane intambwe uyu muhanzi yateye yo kuva mu buseribateri. Ubukwe rero bwa Platini P ndetse n'uyu mukobwa Ingabire Olive buteganyijwe mu minsi iri imbere, dore ko biteganyijwe ko buzaba ku itariki ya 27 z'ukwezi kwa gatatu mwaka wa 2021. Nyuma rero gusezera imbere y'amategeko Platini P yanyarukiye kuri Instagram yasangiza abantu ifoto y'inkuru nziza yo gusezerana kwe, maze munsi yandikaho ati baba yemeye icyaha. Benshi mu batanze ibitekerezo rero bishimiye intambwe yateye, bamwifuriza kuzagira urugo rwiza n'umukunzi we Oliver yasimbuje Diane Ingabire bakanyijeho mu rukundo ariko bakaza gutandukana nyuma y'imyaka irenga ine bari mu munyenga w'urukundo bari kwizihiza cyangwa se bari mu bihe byiza ariko bikaza kurangira aba bombi batandukanye. Hakaba rero hari abantu bavuze ko nyuma y'ubu bukwe bw'uyu muhanzi ashobora kuzerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Gusa rero Kigali News murabizi ni rwo rubuga rwa mbere rugenda rubagezaho amakuru yizewe, twagerageje gushakisha tumenya ko ibi ngibi ari ibihuha ko Platini nemeye agomba cyangwa se mu ngamba afite ari ukuguma mu Rwanda agakora umuziki, dore ko kuri
ubungubu amaze kugira izina rikomeye nyuma yo gutandukana na TMC bari bambaranye imyaka igera kuri 11 bakorana umuziki. Rero reka tubabwire byinshi nabwo kwiritandukana ryaba bombi, dore ko ari itsinda mwakunze, mwumva ko ibintu byagenze, mwumva ko iri tsinda rya Dream Boy ryatandukanye. Itsinda rero rya Dream Boy ryamenyekanye cyane mu Rwanda no mu karere muri rusange, ndetse rinakundwa n'abatari bake biciye mu bihangano byabo bitandukanye bigera naho begukana irushanwa rya Primus Guma Guma Superstar ryahuzaga abahanzi bahigaga abandi, akaba ari ryo rushanwa ryatangagwamo amafaranga menshi mu Rwanda, aba bombi bakaba bararyegukanye. TMC cyangwa se Mujyanama Claude na Nemeye Platini P bari barashinze itsinda rikomeye ryitwa Dream Boy, bakoranye igihe kirekire nk'itsinda, aho bamwe na bamwe mu Banyarwanda bafataga nk'abavandimwe b'amaraso, kuko mu gihe kinini ndetse n'umwanya munini babaga bari kumwe, babaga no mu nzu imwe. Gusa rero ntibyaje kuramba, kuko Abanyarwanda bavuga ko akaryoshye kadahora mu itama. Iri tsinda nyuma ryaje gusenyuka, TMC atangira gukora ukwe ndetse atangira no gukora injyana yo gospel, naho P cyangwa se Platini akomeza wenyine mu ndirimbo zisanzwe. Mu kiganiro rero n'umunyamakuru Uncle Austin kuri Kiss FM, Platini yakomeje avuga ko gutandukana kwa Dream Boys byamutunguye, ndetse yemeza ko bwa mbere byabanje kumugora kubijyanye no gutandukana, ariko avuga ko babanje kubiganiraho. Avuga ko mu buzima buri muntu aba afite intumbero ye ndetse n'inzozi ze. Yagize ati "Byaratugoye gutandukana, gusa mu buzima tugira inzozi zitandukanye." Platini rero yagarutse ku kintu cyamugoye nyuma yo yaho atandukaniye na TMC, ndetse na nyuma yaho TMC agendeye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Avuga ko rero kwibana mu nzu byabanje kumugora, ndetse avuga ko kubimenyera byabanje kumutwara igihe kirekire, ndetse avuga ko iyo TMC aza kuguma i Kigali atari kubasha gukora kariyeri solo. Ati "Nari menyereye gukora ntegereje inama za TMC, ndetse iyo twabaga turi no muri studio yabaga ari bungira inama. Rero kuri ubu kujya gukora byabanje kunsaba ko nahamagara inshuti zanjye tukajyana muri studio zikambwira uko ndimo kubikora." Rero Platini kuri ubu ngubu akaba yarakoze indirimbo ya mbere yakoze wenyine yitwa Veronica, indirimbo yishimiwe n'abantu benshi, ndetse bamufashije no kugira ngo akomeze gutera imbere bagenda abayikunda. Avuga ko rero mu bitezo byamufashije gukora indirimbo harimo ibya Nasoni ndetse n'umubyinnyi Andrei, bakaba baramubaye hafi cyane ubwo yakoraga indirimbo Veronica, indirimbo ya mbere yakoze nyuma yo gutandukana na TMC werekeje muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ndetse kuri ubu ngubu akaba Platini P ari umuhanzi ukunzwe cyane, dore ko indirimbo aheruka gusohora yitwa Tension iri mu ndirimbo zakunzwe n'Abanyarwanda batari bake. Abantu benshi bavuze ko ari indirimbo nziza, ari indirimbo bishimiye cyane. Gusa kuri ubu ngubu igihari nuko Platini cyangwa se Platini P kuri ubu ngubu yamaze gusezerana n'umukunzi we Olivia Ingabire, bakaba bamaze gusezerana kubana nk'umugabo n'umugore imbere y'amategeko. Tukaba rero tubifurije kuzagira urugo ruhire, tukifuriza uyu muhanzi Platini P gukomeza gutera imbere mu muziki we, ndetse namwe mukakomeza kugenda mumushyigikira mureba ibihangano bye, ndetse munamukurikira kuri platform ze, yaba kuri Instagram ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye, mu rwego rwo gukomeza guteza imbere umuziki wacu. Ndagushimira cyane rero. Iyi ni Kigali Yo News, ni ya YouTube channel ikugezaho amakuru y'imyidagaduro aba ari kuvugwa mu Rwanda ndetse no mu Burundi. Niba ari ubwa mbere dukurikiye rero, kora subscribe bityo dukomeze tugende tubana gatanu kuri gatanu muri gahunda zose Kigali Yo News igenda igutegurira, mu rwego rwo gukomeza kugufasha kugubwa neza no kuba update mu myidagaduro. Ukomeze uhirwe, Imana ihe umugisha ibikorwa byose uri gukora, Imana ibane nawe.